Imana yaremye isi yikunze ndetse irema isi yitondeye kuko yifuzaga kugira ubuturo bw'abana bayo. Nari igiye kureba yagombaga kumutuza muri ubu bwami bwiza ndetse yagombaga kuba uwo muntu agategeka. Hari urugamba rwabaye hagati y'icyiza n'ikibi, hagati y'intwari ikiranuka ndetse na Sekibi. Sekibi ashaka kwigarurira ubwo bwami umuntu yari yahawe. Uru rugamba rwahereye mu ijuru aho Satani yaje kwireherezaho ibihumbi byinshi by'abamarayika ndetse 1/3 cy'abamarayika, ariko ntibyaje kumuhira kuko Imana yamwirukanye mu ijuru maze isi bikoresheje ishaka. Ubwo rugamba si rwo rushoje ahubwo nibwo rwari rutangiye ndetse ubu hafi kugera ku mahenuka. Ibyanditswe byera bitubwira ko uru rugamba ruzaba hagati y'itoro ry'ukuri ndetse n'itoro ry'ikinyoma. Abagore babiri, umwe utunganye ndetse n'undi umumaraya, nibo bagereranwa n'ayo madini yombi. Idini y'ikinyoma izagerageza kurenganya idini y'ukuri, ariko urugamba ruzasoza idini y'ukuri nesheje. Imana yifuza gushyiraho ubwami bushya, ubwami butarimo icyaha, ubwami burimo umunezero iteka ryose. Imana irararikira abantu bose kwemera kwiyunga nayo kugira ngo ibahe umunezero nk'uwo yari yarageneye abana bayo muri Edeni. Imana irakurarika wowe nanjye. Nyuma y'uko twize icyigisho cya mbere cyavugaga ukuntu amami yagombaga kuzakurikirana duhereye ku bwami bwa Babuloni ukageza ku bwami bwa Roma, tubirebeye muri Daniyeli 2 ndetse na Daniyeli 7, muri uyu mwanya ndagira ngo dukomereze aho twe tugeze, ahantu twe dufite ikibazo kidukomereye cyo gusobanukirwa agahembe kazamutse kava mu nyamaswa ya kane kakazamuka mu mahembe 10 yari ku iyo nyamaswa. Hano ku murongo wa 8 wa Daniyeli igice cya 7 haravuga ngo nitegereje ayo mahembe mbona muri yo hameze irindi hembe ritoya, imbere yaryo hakurwa amahembe 3 mu yari asanzwe, kandi kuri iryo hembe mbonaho amaso asa n'ay'umuntu n'akanwa kavuga ibikomeye. Hano ni ku murongo wa 8 ubwo Daniyeli yitegerezaga n'ibyo yabonye. Tugeze ku murongo wa 24 Daniyeli yatangiye gusobanurirwa ibyako gahembe gato, ngo kandi ayo mahembe 10 muri ubwo bwami hazakomokamo abandi bami 10, kandi ayo mahembe 10 muri ubwo bwami hazapfumukamo abami 10, hanyuma yabo hazaza undi mwami, ariko we ntazaba asa n'abo ba mbere, kandi azanesha abami 3. Niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose, kandi azarenganya abera bisumba byose, azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko, kandi bizarekerwa mu maboko ye kugeza aho igihe n'ibihe n'igice cy'igihe bizashirira. Dukurikije amasomo uko ari abiri tumaje gukora muri Daniyeli 7, ndagira ngo twiyibutse ibintu by'ingenzi tubonyemo biri buze kutumenyesha icyo aka gahembe ari cyo. Wibuke ko ihembe mu busanzwe twamaje gusobanurwa ko ari umwami, bishatse kuvuga ko n'aka gahembe gato ni umwami. Icyo tube tukimenye. Ikintu cya mbere kigomba kuranga aka gahembe gato nuko ari gato. Icyo turi buze kumenya icyo gisobanuye. Icya kabiri, kazamutse kavuye mu nyamaswa ya kane. Icya gatatu, kazamukiye muri ya mahembe 10. Icya kane, kaje nyuma y'andi mahembe. Icya gatanu, kakuyeho amahembe 3. Icya gatandatu, kari gafite amaso n'akanwa nk'iby'umuntu. Icya karindwi, karenganyije ubwoko bw'Imana. Icya 8, kari gatandukanye n'andi mahembe. Icya 9, kagombaga kuvuga ibyo kugomera isumba byose. Icya 10, kagombaga kwigira inama yo guhindura ibihe n'amategeko. Icya 11, kagombaga gutegeka igihe kingana n'ibihe n'igihe n'igice cy'igihe. Nuko rero ndagira ngo mbamenyeshe ko aka gahembe ubundi abantu bize ubuhanuzi bakabusobanukirwa neza bazi ko ari ubupapa, ariko se kugira ngo bemeze ko ari ubupapa byaturutse hereka tubuze gusesengura zirangiye gukora 11 turi buze kumenya impamvu baje kugera ku mwanzuro kuvuga ko
ubwami bw'ubupapa bukora mu itorero gatolika aribwo bugereranwa n'agahembe gato. Ingingo ya mbere twabonye ni iboneka mu gice cya 7:8 ivuga ngo ari agahembe gato. Itorero gatolika riyobora leta ya Vatika, kandi leta ya Vatika itegekera mu bwami buto bungana naho ituye, hangana na hegitari 44, bigaragaza uburyo ari hato. Icya kabiri, kazamutse kavuye mu nyamaswa ya kane. Ubwami bw'ubupapa bwabonetse muri 538 nyuma ho gato y'uko ubwami bwa Roma bwari bugamabajije kwigabanyamo amami 10, bityo rero ubupapa bwazamukiye mu nyamaswa ya kane ariyo ubwami bwa Roma. Icya gatatu, kazamukiye muri ya mahembe 10. Aka gahembe nk'uko twabibonye mu murongo wa 8 nukazamutse muri ya mahembe 10, aho kazamukiye amahembe 3 agakurwamo. Bijya tuvuga ko kaje nyuma y'uko ubwami bwa Roma bumaze kwigabanya mo amami 10. Icya kane, kaje nyuma yandi mahembe, nibyo nimaje kuvuga. Aka gahembe kazamukiye muri ya mahembe, ariko aya mahembe niyo yari yabanje kubaho harashize imyaka runaka, habayeho amahembe 10, ubwami 10, hanyuma ko kaza kuza hanyuma muri 538 nk'uko amateka bigaragaza. Icya gatanu, kakuyeho amahembe 3. Ubwo kazamukaga, aka gahembe kagombye kubanza gukuraho amami 3. Ayo mami twe twavuze no mu cyigisho cya mbere ni Abaheruri, Abavandari n'Abaostrogoti. Ayo ni amami kugeza ubu atazwi, gusa mu mateka akaba yarigeze kubaho. Impamvu tutayazi ni uko ubwo ubupapa bwazamukaga bwahise buyasimbura burayahirika, hanyuma bwo burimikwa. Kandi ikindi twabonye icya gatandatu, kari gafite amaso n'akanwa nk'iby'umuntu. Icyo baduhishuriye hano ni uko aka gahembe si agahembe gusa, kahise n'umwami usanzwe, ahubwo ni umwami ufite amaso asobanuye kureba kure, kandi ni gafite n'akanwa. Akanwa gasobanuye ubutegetsi. Bishatse kuvuga ko amategeko y'aka gahembe n'imigambi yako ni ibintu bidasanzwe ndetse bikoranye ubuhanga butangaje. Icya karindwi, karenganyije ubwoko bw'Imana. Itorero gatolika, inyandiko za encyclopedie, inyandiko z'ibinyamakuru, inyandiko z'amateka zuzuyemo amagambo menshi atugaragariza uburyo itorero gatolika ryakoze akarengane ku bakristo mu buryo bukabije cyane. Ibyo ngibyo tubasha kubibona ahantu henshi mu nyandiko, kandi ndagira ngo nanjye ngire izo mbasomera zigaragaza ibyo iri torero ryakoze. Dore icyo umunyamateka Garatani Guinness mu 1887 yanditse ngo turabisubiramo, ubutegetsi bwa Roma ntibwarangiye. Nko mu binyejana 3 cyangwa 6 bwari bushingiye ku mbaraga za gipagani, bwaje guhinduka ubwa gikristo. Guhera icyo gihe ubwami bwa Roma bwigaragaje mu bundi buryo bushya. Ni bumwe mu gihe cy'ubugorozi bw'abapapa nk'uko bwari buri mu gihe cy'abakayisari, kandi bwamennye amaraso menshi mu gihe cya Papa Innocent wa gatatu nk'uko bwari buri mu gihe cya Nero na Domitian. Ukuri ni kumwe, n'ubwo uburyo byakorwaga butari bumwe. Abakayisari ntabwo bababaje cyane abahamya ba Yesu ubwo babarenganyaga nk'uko byakozwe n'abapapa. Diocletian ntabwo yarushije inkiko za Roma zitwa Inquisition gukuraho abera bisumba byose no kurwanya ubutumwa bwiza. Roma ni imwe kandi ntihinduka mu buryo bwose. Undi munyamateka witwa Lecky mu gitabo yise History of the Rise of Rationalism in Europe yaranditse ngo itorero ry'i Roma ryamenye amaraso menshi y'inzirakarengane kurenza urundi rwego rw'ubutegetsi mu isi rwaba rwarigeze kubaho. Biragoye cyane kuvuga mu buryo bwahuranyije ingano y'abishwe. Izi ni inyandiko z'abanyamateka zitandukanye, kandi twazana n'izindi nyinshi zigaragaza ibibi iri torero ryakoreye abantu bubahaga Imana bazira gusa gutunga Bibiliya, ndetse no kwigisha Bibiliya no kuzana inyigisho zabaga zitandukanye n'ibyo torero ry'i Roma ryigishaga babikuye muri Bibiliya. Icya 8, kari gatandukanye n'andi mahembe.
impamvu aka gahembe kari gatandukanye n'andi mahembe nuko mu bwami bwa Roma igice cyago cya mbere cyari Roma mpagane, bategekaga mu buryo bwa gipagane, bisengera ibigirwamana mu buryo bweruye, ibigirwamana by'izuba, by'ukwezi ndetse n'ibindi byinshi. Ariko i Roma Kristo ariyo butegetsi bw'ubupapa ubwo bwajyagaho, ubwo bwatangiye gutegeka mu buryo budasanzwe butandukanye n'ubutegetsi bwa mbere, buzana imigambi mishya, buza bwiyoberanyije ku buryo rwose ubutegetsi bw'ubupapa utapfa guhita ubugeranya n'ubutegetsi bw'abakayisari nubwo ari bumwe. Icya cyenda, kagombaga kuvuga ibyo kugomera isumba byose. Ese kuvuga ibyo kugomera isumba byose bisobanuye iki? Ntekereza ko ari ibintu byumvikana. Kuvuga ibyo kugomera isumba byose ni ukuvuga ngo isumba byose ni Imana. Kuvuga ibyo kwigomera ni ukuvuga ibihwa ibitandukanye n'iby'Imana ishaka, ugatangira kuyobora abantu mu murongo utandukanye n'iby'Imana ishaka. Kandi aba bantu ubona Imana yabacunguje amaraso akomeye, bityo kubikora ni icyaha gikomeye. Kandi twe tumaze kuvuga haruguru akarengane kabaye k'abakristo bishwe bazira gusa gutunga Bibiliya no kwigisha inyigisho zitandukanye n'iz'ubupapa. Nuko rero ko kazamukanye inyigisho z'ibinyoma maze abantu bakavuguruza, gatangira kurenganya abantu, nuko gatangira kuvuga ibyo kugomera isumba byose, gatangira kugoma, gatangira kwishira hejuru, abapapa batangira kwizamura no kwishongora ku Mana. Kandi ikindi kigaragaza ko bakoze amakosa akomeye cyane mu kugomera Imana ni ukuntu batangaje ko babasha kubabarira ibyaha ndetse ko ari Imana. Icyo gihe be bishize mu mwanya w'Imana, ndetse iki nicyo kigaragaza uburemere bwo kugoma kwabo, nicyo kigaragaza uburemere bwo kugoma kw'itorero Gatulika. Dufite ibihamya byinshi biduhamiriza ko ubupapa koko bwagomye cyane ku bijyanye n'iyo ngingo. Ikinyamakuru The Catholic National cyo mu kwa karindwi 1995 bavuga ngo papa ntabwo ari uhagarariye Yesu Kristo gusa, ahubwo ni Kristo ubwe wihishe mu mubiri. Iki ni kigaragaza ko kwishongora no kwishira hejuru y'Imana. Hano baravuze ngo papa ntabwo ari umuntu, ahubwo ni Kristo, kandi Kristo mwibuke ko ari Imana. Ibyo rero byo gushaka kugaragaza ko ari Imana, ko ubupapa ari Imana, ni icyaha gikomeye. Turakomeza tureba andi magambo nanone ari mu nyandiko z'amateka atugaragariza uburyo ubupapa bwakomeje kugenda bwigomeka. Hano turahabona andi magambo agaragaza uko ubupapa bwibona, n'amagambo avuga ngo papa afite umwanya wa Yesu Kristo ku isi kubw'uburenganzira mvajuru. Papa afite imbaraga z'ikirenga mu kwizera no mu mico mbonera ya buri mushumba n'umukumbi ayoboye. Niwe musimbura w'ukuri n'umutwe w'itorero ryose, ni se n'umwigisha w'abakristo bose, ni umuyobozi utibeshya, niwe ushyiraho inyigisho zose, niwe ushyiraho kandi akaba umucamanza w'inama zose, umuyobozi ku isi hose ushakirwaho ukuri, umuyobozi w'isi yose, umucamanza w'ikirenga w'isi n'ijuru, umucamanza wa bose, nta n'umwe wamucira urubanza, ubwe ni Imana ku isi. Byakuwe muri Katikisimu yo muri New York. Izo ni nyandiko zigaragaza ikintu twareberaga hamwe. Cya 9 kivuga ngo kagombaga kuvuga ibyo kugomera isumba byose. Icya 10 kagombaga kwigira inama yo guhindura ibihe n'amategeko. Imana yashizeho ibihe, niyo yashizeho ibihe, kandi iyi Mana tuvuga niyo yavuze ko iremye izuba, inyenyeri n'ukwezi kugira ngo bitume habaho gahunda nziza yo kubara ibihe. Nuko rero izuba ryagombaga gutegeka amanywa, noneho ukwezi n'inyenyeri bitegeka ijoro. Kandi Imana yaravuze ngo burira buracya, uyu ni umunsi wa mbere, burira buracya ni umunsi wa kabiri. Ariko ubupapa bwo hashizweho ingengabihe kalendari isimbura iyahozeho mbere no mu gihe cya Yesu. Mu kwezi kwa 10 1582 nyuma ya Kristo niho ubwo buhanuzi bwasohoye, butangirana n'iyi kalendari dufite yitiriwe Papa Gerwari, ikagira iminsi 365 na 1/4, isimbura iya Julian yatangiye muri 44 mbere ya Kristo ifite iminsi 360. Kuba Yesu yaravutse agasanga iyo kalendari iriho ntagire icyo ayinengaho ikanahura n'ubuhanuzi, nuko ariyo yemewe n'Imana. Abantu
baribesha ariko Imana ntiyibesha. Iyo kalendari ya papa rero yatangiranye n'itariki ya 31 z'ukwa 10 1582 nyuma ya Kristo. Bitari n'ibyo gusa, amasaha nayo arabiranga. Iyo ubajije umuntu isaha uko bakubwira mu Kinyarwanda siko bivugika mu zindi ndimi. Saa moya itandukanye na setera. Ikindi ubupapa bwakoze nuko bwahinduye amategeko y'Uwiteka. Iyo ufashe gatigisimu y'ubupapa usanga ko itegeko rya kabiri ribuzanya gusenga ibishushanyo ntabwo ribamo. Kandi nanone basimbuye ukwera ku munsi w'isabato biri mu itegeko rya kane, bagukura kuwa 7 w'icyumweru bawushira kuwa 1 w'icyumweru. Kandi ibyo byose nabo ubwabo barabihamya, bahora bishongora bishimira iyo mpinduka bakoze, kuko bumva ko nabo bafite ubutware kandi bungana n'ubw'Imana. Reka twumve amagambo ubwabo bivugira kuri iki kibazo twavugaga. Amagambo dufite hano aravuga ngo papa afite imbaraga zo guhindura ibihe, gukuraho amategeko no kugeza ku bantu ibintu byose, yemwe n'amategeko ya Kristo. Nyumvira, ibyo nibo babyivugira. Ku bijyanye no guhindura umunsi wo gusenga, hano turafite inyandiko iboneka mu kinyamakuru cyitwa The Question Box, The Catholic Universal Bulletin cyo kuwa 14 kwa 8 1942, paji ya 4, haravuga ngo idini gatolika yahinduye umunsi wo gusengaho iwushyira ku cyumweru kubw'uburenganzira bw'ubutware bw'ubumana kandi butibesha yahawe n'uwarishinze Yesu Kristo. Umuprotestanti uhamya ko Bibiliya ariyo mugenga wo kwizera kwe nta burenganzira afite bwo kuruka ku cyumweru. Kuri iki kibazo umudivantisi umunsi wa 7 niwe mu protestanti ukuri. Ibyo nibyo abakatolike ubwabo bihamiriza. Nuko rero nicyo nacyo baragikoze, barakigerageje nk'uko ubuhanuzi bwari bwabivuze. Icya 11 kiranga agahembe gato ndetse kiranga ubutegetsi bw'ubupapa nk'uko tugenda tubisesengura kugira ngo dore ko ari byo. Kiravuga ngo kagombaga gutegeka igihe kingana n'ibihe n'igihe n'igice cy'igihe. Ese ibihe, igihe n'igice cy'igihe bingana n'imyaka ingahe n'iminsi ingahe? Imyaka 1260 niyo myaka ubupapa bwamaze gutegeka isi. Nuko rero n'ubwitegereza birahita bigwamo neza kuko ubupapa bwatangiye muri 538 kwa mateka bivuga ugeza mu mwaka w'1798. Icyo gihe bukomere ku ruguma rwica turi buze kona rukanya. Ubupapa bugapfa imbaraga bwari bufite busa nk'ubuhagaze muri icyo gihe bumara imyaka nyinshi budategeka
politike busa nk'ubwacecekeshejwe, nuko rero ubuhanuzi bwuzura neza nk'uko Imana yari yarabivuze. Reka tuze ku nyamaswa yo mu Byahishuriwe 13, kandi mbabwire ko inyamaswa tugiye nayo kuyitekerezaho, nayo tuyisesengure, turubuze gusanga ko hari aho ihuriye n'agahembe gato bavugaga ko muri Daniyeli 7. Reka turebe amagambo y'ubuhanuzi uko avuga, ari buze kuduhishurira ibyo dushaka kureba muri aka kanya. Ibyahishuwe 13 aravuga ngo, haduka inyamaswa ivuye mu nyanja, ngihagarara ku musenyi wo ku nyanja, ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja, ifite amahembe 10 n'imitwe 7. Ku mahembe yayo hari ibisingo 10, no ku mitwe yayo hariho amazina yo gutuka Imana. Iyo nyamaswa nabonye yasaga n'ingwe, amajanja yayo yasaga n'ayaruko, akanwa kayo kasaga n'ak'intare. Cya kiyoka kiyiha imbaraga zacu n'intebe zacu n'ubutware bukomeye. Nuko mbona umwe mu mitwe yayo usa n'ukomeretse uruguma rwica, ariko urwo ruguma rwawishe rurakira. Abari mu isi yose bakurikira iyo nyamaswa bayitangaye, baramya icyo kiyoka kuko cyahaye iyo nyamaswa ubutware bwacyo. Baramya n'iyo nyamaswa bati, ninde uhwanye n'iyi nyamaswa, kandi ninde ubasha kuyirwanya? Ihabwa akanwa kavuga ibikomeye n'ibyo gutuka Imana, ihabwa no kurama bimara amezi 42, ibumburira akanwa kayo gutuka Imana no gutuka izina ryayo n'ihema ryayo n'ababa mu ijuru. Ihabwa kurwanya abera no kubanesha, ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Abari mu isi bose bazagera umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'Umwana w'Imana watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Ufite ugutwi niyumve. Nihagira ujyanaho abandi iminyago, nawe ubwe azajyanwaho iminyago, kandi uwicisha abandi inkota nawe akwiriye kwicishwa inkota. Aho no kwihangana kw'abera no kwizera kwabo. Nshuti bavandimwe, reka nano turebe ibintu bigera kuri 5 biranga inyamaswa tubonye, nabuze kubisesengura. Turibuze kugira icyo dukuramo. Icyambere nuko iyi nyamaswa yavuye mu nyanja, ibyo tubuze kubibona. Icya kabiri, ifite amazina yo gutuka Imana. Icya gatatu, yakomeretse uruguma rwica. Icya kane, yarwanyije abera bisumba byose. Icya gatanu, yategetse amezi 42 ya gihanuzi. Noneho reka dutangiye tubisesengura. Ndagira ngo bishurire ibanga rihishe muri ubu buhanuzi. Nuko ubuhanuzi nabwo buvuga itorero gatolika. Nk'uko twabibonye, twabonye ko iyi nyamaswa Yohana yaje kubona ari inyamaswa yari ifite imitwe 7. Iyi nyamaswa biragaragara ko inyamaswa ni ubutegetsi, kandi inyamaswa isa nk'ikubiranya ya mami yose ya mbere twabonye. Ikindi twabonye cy'ingenzi nuko yari ifite akanwa nk'ak'intare, bisobanuye ubuhanga izaba ifite mu kuvuga n'ukuntu izajya ivuga abo ku isi bose bakubarara. Ikindi nuko imiterere yayo ayitegereje uruhu rwayo rwasaga n'uruhu rw'inka. Ibi rero nabyo turibuze kubisobanukirwa. Bagerageje kwica abantu cyane bakoresheje impfu nyinshi zitandukanye. Ni ukuvuga ngo rero muri make ubwami bwa Roma buzamuka, abo bakayizari bakoreraga Satani mu bigaragara. Aha rero bigeze muri 314 byarangiye neza ubutegetsi bwa leta bushatse kwivanga n'idini. Nibwo umwami Constantino wari uyoboye ingoma y'Abaroma yafashe icyubahiro cye, nuko agihereza ubupapa. Amaze kugihereza ubupapa, mu yandi magambo arahaguruka. Amaze guhaguruka ahereza intebe Papa Silvestre wa mbere, asigara ayobora iby'idini ndetse asigara ayobora n'ibya leta. Niyo mpamvu hano umurongo ngo cya kiyoka kiyiha imbaraga zacyo. Nuko ngo igihe ubwami bw'isi bwari buhagurutse, noneho umuyobozi w'idini akicara, nukuvuga ngo ubwami bwa Imana babwiye cyangwa se iyi ngoma y'ubupapa, igihe ubwami bw'isi bwari buhaye intebe, nukuvuga ngo mu yandi magambo, kubera ko ubwami bw'isi bwayobowe na Satani, ni Satani wari ugize gute, wari uhagurutse, ubupapa bugira gute, ubupapa buricara. Uko rero ikintu cya mbere twabonye kiranga inyamaswa nuko yavuye mu nyanja. Ese kuva mu nyanja bisobanuye iki? Kuva mu nyanja simbukira mu Byahishuriwe 17 ku
ku murongo wa 15 tumenye icyo inyanja isobanuye. Baravuga ngo nuko arambwira ati ya mazi wabonye wa maraya yicaraho niyo moko n'amateraniro y'abantu n'amahanga n'indimi. Tubonye ko amazi menshi ari cyangwa inyanja bisobanuye abantu benshi cyangwa se ahantu hatuwe cyangwa se indimi nyinshi. Bisobanuye ko ubu bwami bwazamutse buvuye mu bantu benshi. Niko byagenze ubwami bw'ubupapa ubwo mu itorero Gatolika bwazamutse buvuye ahantu hari hatuwe cyane mu Burayi. Mu gihe cya kera Burayi nibwo bwari butuwe cyane, Amerika ntiyari yakabayeho. Bityo rero ubupapa bwazamutse buva mu bantu benshi. Icya kabiri, ifite amazina yo gutuka Imana. Amazina yo gutuka Imana bisobanuye iki? Muri Bibiliya dufite ibintu bibiri bisobanura gutuka Imana. Icya mbere ni tukibwirwa muri Yohana ubwo Yesu yarabwiye abayuda ko ari umwana w'Imana. Ubwo Yesu yarabwiye abayuda ko ari umwana w'Imana, bahise basobanukirwa ko avuze ko ari Imana. Icyo gihe bashatse gutora amabuye ngo bayamutere. Bashaka kumuziza iki? Bashakaga kumuziza ko batekerezaga ko yigereranije. Mu by'ukuri Yesu yari umwana w'Imana, kandi Yesu tumwemera ko ari Imana. Ku bayuda rero bo ntibemeraga ko ari Imana. Kuba rero Yesu baramubaraga nk'umuntu yarangiza akavuga ko ari Imana, ibyo byagombaga gutuma aterwa amabuye mu mitekerereze y'abayuda. Icya kabiri nuko igihe Yesu yakizaga umuntu bari bamuzaniye umugaye bamucishiye mu gisenge cy'inzu, uyu muntu amaze kumugera imbere, Yesu yamukemuriye ikibazo yari afite cy'ibyaha yari afite ku mutima, ari nacyo cyamubabazaga cyane. Nuko Yesu aravuga ati mwana wanjye igendere rwose, ibyaha byawe urabibabariwe. Icyo gihe nabwo abayuda bararakaye baravuga ati ni gute urigereranije utumana? Kuko Yesu yarahangaye kuvuga ko abasha kubabarira ibyaha. Icyakora Yesu yabashaga kubabarira ibyaha kuko ari umwana w'Imana ndetse ari Imana. Ariko ku muntu kuvuga ko abasha kubabarira ibyaha, ibyo nibyo bisobanuye gutuka Imana. Bityo rero dufite ubusobanuro bubiri bijyanye no gutuka Imana. Icya mbere ni ukuvuga ko uri Imana kandi uri umuntu. Icya kabiri ni ukuvuga ko ubasha kubabarira ibyaha kandi uri umuntu. Ibyo rero nabyo niba musobanukiwe neza iby'itorero Gatolika, muzi ko icya mbere bahamya ko ari Imana. Ibihamya nigeze kubasomera bihamya ko itorero Gatolika ryiyemera ko ari Imana. Dore igihamya cya mbere kiravuga ngo Papa ntabwo ari uhagarariye Yesu Kristo gusa, ahubwo ni Kristo ubwe wihishe mu mubiri. Ibi bintu biratangaje ngo ni Kristo ubwe wihishe mu mubiri, bishatse kuvuga ko ari Imana mu mitekerereze byabo. Ibihamya rero ni byinshi, amagambo menshi y'ubupapa agaragaza ko biyemera ko ari Imana, ndetse Papa bamwita nyir'ubutungane utibesha, nta wundi ni Imana. Ikindi ni ukubabarira ibyaha. Kubabarira ibyaha si ikintu mudasobanukiwe. Muzi ko hari intebe za penitensiya aho abantu bagenda bakaturira ibyaha abapadiri, ndetse abapadiri bakabasha kuba bababarira ibyaha. Ikindi muzi bya indulgensiya, aho ubupapa bugurisha imbabazi z'Imana bukazigurisha amafaranga. Abantu bakaza bakagura imbabazi z'ibyaha bakoze, ndetse bashaka bakiyongeza n'imyaka imbere, bakagura imyaka myinshi, ku buryo rwose umuntu abasha kubaho yicaranye urwandiko rumwemerera imbabazi z'imyaka 5 iri imbere. Ibi rero byose ni ugutuka Imana, kandi byose birahurira ku itorero Gatolika. Icya gatatu ni uko yakomeretse uruguma rwica. Gukomereka uruguma rwica, iri torero ryakomeretse uruguma rwica ryari ni igihe umugabo w'ingabo z'Ubufaransa za Napoleon witwa Berthier mu mwaka w'1798 yagiye i Roma i Vatican, afata Papa aramuboha amujyana mu Bufaransa i Valence, amufungira i Valence. Papa Pius apfira mu Bufaransa. Nuko amaze gupfa, kandi n'icyo gikorwa mu general yakoze cyaje gutuma imbaraga z'ubupapa za politike zirangira. Nuko ubupapa babonye uruguma rwica. Igihe aho ubupapa bwamaze igihe kirekire burenganya, ariko igihe kikagera mu 1998 ubwo general Berthier yafungaga Papa Pio wa gatandatu akamufungira muri gereza kugeza ubwo apfuye. Ahangaha nibyo bisobanura ko inyamaswa yakomeretse uruguma rwicaga, kuko icyo gihe general Berthier general wa Napoleon amaze gufunga Papa Pio wa gatandatu, uvuga ngo gahunda yo kurenganya ubupapa bwakoraga nk'uko bwari bwarayitangiye muri 1938 kugeza 1998 yari ibaye nk'igize gute nk'icyokoye. Ariko urwo ruguma rwarwishe rurakira.
ndagira babwire yuko nubwo bwose iyo gahunda yabaye ntihagaritswe cyangwa se igakoma mu nkokora n'ibyo no gupfa kwa papa Pio wa gatandatu, hashize imyaka 131 umwami Musolini yongeye kuyobora, ariko n'undi arongera ahereza ububasha cyangwa se isumbwe ubupapa. Ni ukuvuga ngo rwa ruguma rwarongera rugira gute rurakira, ubupapa busubirana ububasha bwagize gute bwahoranye. Ubona ko mbere y'uko ubwami bukomere ku ruguma bwari bwarugaruriye isi yose buyiyoboye, amahanga yose ayoboka ubwami bw'ubupapa buvuga rikijyana. No muri iyi minsi y'imperuka rero tuzabona ko ubwo bwami bwakomeretse uruguma, ariko urwo ruguma rugeze aho rurakira. Gukira kwabwo ni ukongera kwigarura imbaraga za bwahoranye, bukongera gutegeka isi, ndetse bavuze ngo abantu bose bazakurikira iyo nyamaswa bayitangarira, isi yose izatangarira imikorere y'ubupapa, ndetse ku buryo ubupapa buzajya bugera ahantu hose bakabukomera amashyi. Ndetse reka tuvuge tubyatuye, urabona nko muri iyi minsi y'imperuka ubona ko ubupapa buri kurebwa neza, burazenguruka isi yose. Ngubwo bwageze muri Amerika, ngubwo bwageze muri Uganda, ngubwo bwageze no mu bindi bihugu bitandukanye, ndetse n'abaperezida b'ibihugu bakajya kubusura. Wagera kuri internet ugasanga babukomera amashyi, wagenda ukareba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'igihugu cy'igiprotestanti, nabwo ugasanga amajwi yo gukunda ubupapa ari kugenda azamuka, ugasanga abantu bari kugenda barushaho kwiyumvamo ubu bwami bw'ubupapa kurusha abandi bami bose ndetse n'abategeka bari ku isi. Rero ntitwashidikanya ko isi yose izatangarira ubu bwami. Icya kane, yarwanyije abera bisumba byose. Iki nacyo kirumvikana, nabasomeye ibihamya byinshi, ariko ndaza kubasuramo iki gihamya cy'uwitwa Lecky kiboneka mu gitabo cye yise History of the Rise of Rationalism in Europe. Yaranditse ngo itorero ry'i Roma ryamenye amaraso menshi y'inzirakarengane kurenza urundi rwego mu isi rwaba rwarigeze kubaho. Biragoye cyane kuvuga mu buryo bwahuranyije ingano y'abishwe. Itorero Gatolika ryakoze ubwicanyi bukomeye, ryishe abantu benshi. N'inyandiko twasomye haruguru ubwo twasobanuraga iby'agahembe gato, Ratani Guinness yatugaragarije uburyo ubupapa bwakoze akarengane, ndetse karushije uburemere akarengane kigeze kabaho na mbere kakozwe na Roma Pagani. Nuko rero ibitabo by'amateka na za encyclopedia ziremerewe n'inyandiko zivuga ibyo ubu bupapa bwakoze. Ubupapa bwishe abantu benshi bubaziza ubusa, bubaziza gutunga Bibiliya no kuyisoma no kuyiga, ndetse no kugaragaza ko bwibeshye bukaba buyobya abantu. Ibyo rero bwarabikoze, bwakomeje kurenganya abantu benshi, bwica abantu benshi, ku buryo abantu bagerageje kuvuga imbumbe y'umubare ubupapa bwaba bwarishe, bagaragaje ko bwishe abantu barenga miliyoni 50. Nuko rero bwarabikoze, ntabwo tububeshyera. Icya gatanu nuko yategetse amezi 42 ya gihanuzi. Amezi 42 n'ufata 42 ugakuba 30, kwezi kumwe kugira iminsi 30, uraza gusanga ko iyi nyamaswa yo mu byesho 13 yategetse amezi 42 angana n'iminsi 1260. Twakoresha rya hame ry'umwaka umwe ungana n'umunsi, tugasanga ko ari imyaka 1260 ubupapa bwamaze butegeka, guhera muri 538 ikageza mu 1798 ubwo ubupapa bwakomerekaga uruguma rwica.
noneho ndagira ngo duhite tujya mu buhanuzi nanone buboneka mu byanditswe 17, kandi aha naho mu byanditswe 17 tugiye kuhabona ubundi buhanuzi butangaje, kandi ikintu gitangaje kurushaho ni uko ubu buhanuzi buraza bwuzuzanya n'ibyo tumaze kubona by'agahembe gato ndetse n'inyamaswa mu byanditswe 13. Katumve mu byanditswe 17 icyo Yohana yabonye. Aravuga ngo ibya maraya ukomeye uhetswe n'inyamaswa. Haza umwe muri baba marayika barindwi bari bafite za nzabya ndwi, arambwira ati ngwino mpereke iteka maraya ukomeye azacirwaho. Yicara ku mazi menshi, niwe abami bo mu isi basambanaga nawe, abari mu isi bagasinda inzoga nizo busambanyi bwe. Anjyana mu butayu, ndi mu mwuka, mbona umugore yicaye ku nyamaswa itukura yuzuye amazina yo gutuka Imana, ifite imitwe 7 n'amahembe 10. Uwo mugore yari yambaye umwenda w'umuhengeri n'umuhemba, yari arimbishijwe n'izahabu n'amabuye y'igiciro cyinshi, n'imaragarita mu ntoki ze. Yari afite igikombe cy'izahabu cyuzuye ibizira n'imyanda y'ubusambanyi bwe. Mu ruhanga rwe afite izina ry'amayoberane ryanditswe ngo Babuloni ikomeye, nyina w'abamaraya kandi nyina w'ibizira byo mu isi. Mbona ko uwo mugore asinze amaraso y'abera n'amaraso y'abahowe Yesu. Mubonye ndatangara cyane. Reka tumanze turebe imiterere y'uyu mugore, hanyuma turebe ibintu by'ingenzi dusomye bibasha kutuhishurira icyo uyu mugore ari cyo. Icya mbere tubonye ko uyu mugore yicaye ku mazi menshi. Icya kabiri, abami bo mu isi basambanaga nawe. Icya gatatu, abari mu isi basinze inzoga abaha. Icya kane, yicaye ku nyamaswa ifite imitwe 7. Icya gatanu, yambaye imyenda y'umuhemba n'iy'umuhengeri. Icya gatandatu, arimbishijwe n'izahabu n'amabuye y'igiciro cyinshi n'imaragarita. Icya karindwi, ni nyina w'abamaraya. Icya munane, yasinze amaraso y'abera. Yohana yibajije byinshi kuri uyu mugore ku buryo yaje gutangara. Reka rero duhere ku cya mbere dusobanura. Ubundi umugore muri Bibiliya akenshi Imana imukoresha ishaka gusobanura itorero. Tubibona muri Yeremiya aho Imana igereranya ubwoko bw'abayuda nk'umukobwa mwiza watoraguwe, nuko Imana ikamuha icyubahiro. Igihe rero Bibiliya itubwiye ibijyanye n'umugore, ikatubwira ibijyanye n'inyamaswa, hari ibintu bikomeye ibishaka kutwigisha tudakwiriye kwirengagiza. Iyo dusomye mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto, urwandiko rwa 2 ibice 11 umurongo wa 2, tuhasanga amagambo Pawulo yivugiye ati kuko nabakwereye umugabo umwe ari we Kristo, bigaragaza yuko itorero ry'Imana abakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera ari umugore, kandi uwo mugore akaba afite umugabo wamukoye, kandi uwo mugabo akaba ari Kristo, kandi inkwano yamukoye akaba ari amaraso ye. Kandi ntabwo ari cyo gihamya gusa dushobora kubona kigaragaza umugore nk'itorero, ndetse kikagaragaza Kristo nk'umugabo, aho iyo nanone tugiye mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya 5 umurongo wa 22 kugeza ku 32, aho tuhasanga amagambo akomeye, aho Pawulo agaragaza yuko abagore bakwiriye kugandukira abagabo babo nk'uko itorero rikwiriye kugandukira Kristo, kandi abagabo bakaba bakwiriye gukunda abagore babo nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira. Aha rero tugiye gusuzumira hamwe ubu buhanuzi, ariko ducukumbure twifashishije ibyo bihamya Imana yagiye itanga nk'ubusobanuro bw'amarenga ya gihanuzi. Mbere uyu mugore ngo yicara ku mazi menshi. Amazi menshi twamaje kuyasobanukirwa, ni abantu benshi, ni ubwoko bwinshi. Byatse kuvuga ngo turimo turavuga itorero Gatolika ko ryicaye ku mazi menshi, cyangwa se rifite abayoboke benshi. Itorero Gatolika niryo rifite abayoboke benshi kuri iyi si, rifite miliyari 1 n'ibice 2, bityo rero ryicaye ku mazi menshi. Icya kabiri, abami bo ku isi basambanaga nawe. Biratangaje kubona uyu mugore itorero afite aho ahurira n'imitegekere y'ubwami bwo ku isi. Abami bo ku isi basambanaga nawe nta kindi bisobanuye. Itorero Gatolika ryirata ko rifite umugabo umwe ari we Kristo, ariko igitangaje ubuhanuzi buduhishuriye ko
ntabwo rifite umugabo umwe witwa Kristo gusa, ahubwo rinasambana n'abami bo ku isi, rigirana imishyikirano nabo, rikorana nabo, kandi ari itorero. Kugira ngo mubyumve neza, ndagira ngo mbibutse ko ubupapa buba bufite abadiplomate muri buri gihugu, kandi iyo papa asuye igihugu burya ntabwo agenda nk'umukuru w'itorero gusa, ahubwo agenda nk'umuyobozi w'igihugu. Iyo agiye akoresha misa muri icyo gihugu, kandi nanone agahura n'abagize icyo gihugu, abategetsi baza guverinoma, kugira ngo bagirane inama nk'umuyobozi w'igihugu cya Vatika. Bityo rero yasambanaga n'abami bo ku isi, ndetse muri iki gihe turimo tubasha kubona ko abami bose basobanukiwe n'imbaraga ubupapa bufite, ku buryo akenshi bihutira kujya gusura ubupapa, kumugisha inama, kumvira inama bubagira. Ni ukuvuga ngo ubwo nibwo buryo babashe kuvuga ko bwasambanaga n'abami bo ku isi. Tugarutse mu gihe 13 bavuze ko isi yose ubutware bwose bwatanzwe na Satani bushyirwa mu maboko y'ubupapa, kandi ko binyuze muri uko guhabwa ubutware isi yose izirukanka inyuma y'ubupapa. Ibyo rero nta gitangaza kibirimo, ubuhanuzi bwe bwarabivuze. Icya gatatu, abari mu isi basinze inzoga. Inzoga ni inyigisho z'ibinyoma ku isi hose. Ubu ngubu Gatolika ryamaje gukwirakwiza inyigisho zazo mu bantu bose, ndetse abantu basigaye basenga imyuka y'abadayimoni, abantu basigaye bizera ibinyoma, abantu basigaye bizera Mariya, za indulgensiya, za ukarisitiya. Abantu benshi bagendera mu binyoma kubera gusinda inzoga ubupapa butanga. Imigambi ye niyo kugira ngo yigarurire isi yose, kandi biratangaje kubona abaperezida bose bagenda bahomboka, birukankira kujya kunywa kuri iyo nzoga y'ubupapa. Hari itorero ari naryo nkubwiye riyobowe n'ubupapa. Iryo torero rikaba rifashe igikombe mu biganza byacyo. Kristo hari amagambo dusoma muri Matayo igice cya 26, igihe Yesu yaherezaga abigishwa ifunguro ryera. Yarababwiye, Bibiliya tubwira ngo nuko afata igikombe aragishimira, agiha abigishwa be, arababwira ati, nimwakire munywe kuri iki, kuko ari ikimenyetso cy'amaraso yanjye ashushanya amaraso azaba agiye kubacungura. Icyo gihe Kristo yari bugufi cyane kugira ngo acungure abatuye isi. Ariko ndagira ngo usuzume uyibonere neza yuko Bibiliya itubwiye yuko hari itorero riri kuri iyi si kandi rifatanya na Roma, kandi iryo torero rikaba rifite igikombe, kandi icyo gikombe naryo rikaba rikigaburira abatuye isi. Ariko Bibiliya itubwiye ibiri muri iki gikombe yuko ari imyanda y'ubusambanyi. Mu buhanuzi igihe Bibiliya itubwira ubusambanyi, ibitubwira gusenga ibishushanyo, ibitubwira kwica amategeko y'Imana, ibitubwira kugomera Imana. Kandi ubupapa bubigeraho bukoresheje amashuri bwagiye bushyira ku isi hose, ku buryo witegereza ugasanga muri buri gihugu ufitemo amashuri kandi akomeye, ugasanga abana bose ushaka gutsinda no kugira isuku no kugira ubumenyi buhagije agomba kujya mu mashuri ya Gatolika, maze yagerayo akigishwa inyigisho z'ibinyoma, agahabwa inyigisho zivanze ukuri n'ibinyoma, bigatuma abantu barushaho gukomeza gusinda inzoga, arizo ubusambanyi bw'iri torero. Icya kane, yicaye ku nyamaswa ifite imitwe 7. Iyi nyamaswa ifite imitwe 7 nta yindi ni ubwami bwa Roma ubupapa bwaje buzamukiramo. Bityo rero iri ni itorero ryicaye ku bwami, kuvuga ngo ni itorero ryazamukiye mu bwami bwa Roma, kandi kugeza ubu ni naryo riri gutegeka muri ubwo bwami. Icya gatanu, yambaye umwenda w'umuhemba n'umuhengeri. Kuba se yambaye umwenda w'umuhemba n'umuhengeri bisobanuye iki? Nta kindi bisobanuye, ni amabara abakaridinali n'abapapa n'ababishopu bambara. Biratangaje kubona ibintu Imana yavuze bisohora nk'uko yabivuze, nta na kimwe cyo kwibesha gihari. Icya gatandatu, arimbishijwe n'izahabu n'amabuye y'igiciro. Arimbishijwe n'izahabu n'amabuye y'igiciro. Nta kindi kigo cy'ubutegetsi cyangwa se idini gikize nk'itoro Gatolika. Itoro Gatolika rifite 60% by'umutungo banki y'isi ikoresha, kandi itoro Gatolika rifite imigabane myinshi mu nganda zikora ibikoresho bihenze ku isi. Itoro Gatolika rifite amasambu menshi, ubutaka bwinshi, rirakungahaye, rirakize, ku buryo uyu murongo rwose wuzura nk'uko biri. Icya karindwi, ni nyina w'abamaraya. Ni nyina w'abamaraya. Twamenye ko iri torero ubwaryo ni maraya. Kuba ari maraya ni ukubera ko risambana. Umugore w'ukuri
witonda wirinda nk'uko tuzamubona mu gice 12 ni itorero ry'ukuri. Ariko itorero ry'ibinyoma, amatorero yose yigisha ibinyoma agereranwa n'abamaraya. Aba bamaraya rero nta bandi ni abaprotestanti baguye banze kuguma ku nyigisho za Bibiliya bakifatanya n'itorero ry'ubupapa, nibo bahise babarwa nk'abamaraya. Bityo rero ni nyina w'abamaraya. Hano bafite inkuru igaragaza uburyo itorero Gatolika nabyo ubwaryo ryivugira ko ari nyina w'abamaraya. Inkuru yasohotse tariki ya 5 z'ukwa 9 mu mwaka wa 2000 ya BBC ivuga ko Papa Yohani Paulo ya kabiri yavuze amagambo akurikira. Papa Yohani Paulo ya kabiri yaravuze ngo The Roman Catholic Church is the mother of all Christian denomination. Itorero Gatolika ry'i Roma ni nyina w'andi madini yose, kandi ngo ni ikinyoma kuvuga ko itorero ry'Ubwongereza ari mushiki waryo, ahubwo ni umukobwa waryo. Ibyo ngibyo nibo ubwabo babyihamiriza. Icyakora hari wenda babivuga batazi ko bisohoza ubuhanuzi, ariko niko ubuhanuzi bwabitangaje. Icya 8 yasinze amaraso y'abera. Ibi ngibi n'abahowe Kristo, ibi ngibi nta kindi bivuga, biravuga byindi byose twose dusubiramo. Kandi ndabibibutsa nsoma aya magambo ya Leki avuga ngo itorero ry'i Roma ryamenye amaraso menshi y'inzirakarengane kurenza urundi rwego rw'ubutegetsi rwaba rwarigeze kubaho. Biragoye cyane kuvuga mu buryo bwahuranije ingano y'abishwe. Nuko rero niko amateka bivuga kandi niko byagenze. Icyanyuma, Yohana yibajije byinshi kuri uyu mugore. Iby'uyu mugore biratangaje, iby'agahembe gato biratangaje, iby'inyamaswa mu gihe 13 biratangaje. Wakwibaza umugore ubasha kubumbira hamwe isi yose akayitegeka, kandi abayobozi b'isi yose ntibabashe kuvumbura ubucakura bwe. Uyu mugore cyangwa se itorero rirakomeye. Icyakora ikintu Yohana yabashije kubona mu murongo wa 4 w'ibyahishe 17 nuko yabonye ngo kugira ngo asobanukirwe iby'ibi bintu umwuka yamujyanye mu butayu ngo nukamwereka uwo mugore. Ibi bisobanuye iki? Nuko imigambi yose y'ubupapa ikora mu buryo bw'ibanga, ntabwo umuntu abasha guhita yihishurirwa keretse yarize ubuhanuzi. Urabona isi yose ubu ngubu irimo irahomboka yirukanka inyuma y'ubupapa kubera ko ntabwo basobanukiwe imiterere y'ububi bw'ubupapa, kubera ko ibyabyo byose ni ibanga. Ndetse no muri iki gihe urasanga ko niyo perezida yasura ubupapa ntabwo ubasha kumenya ibyavuzwe n'amanama n'ibitangazamakuru ntibimenya ibyabaye, kuko amanama yose aba mu ibanga. Ibyo rero nabyo ubuhanuzi bwose bwe bwarabihishuye neza ko iby'ubupapa ibikora mu ibanga. Nuko rero reka tuze kureba n'amagambo nanone aragiye icyo aduhishurira kindi gikomeye. Turi buze gusanga kwa 2 Tesalonika igice cya 2 duhere ku murongo wa 3 tugiye kwasanga andi magambo, kandi igitangaje nuko muraza gusanga nayo yuzuzanya n'ibyo tumaje kuvuga haruguru. Haravuga ngo ntihakagire umuntu ubosha uburyo bwose, kuko uwo munsi utazaza kujya kwimura Imana kutabanje kubaho, kandi urya munyabugome atarahishurwa niwe mwana wo kurimbuka, ni umubisha wishira hejuru y'icyitwa Imana cyose cyangwa igisengwa, kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yiyerekane ko ari Imana. Ntimwibuka yuko nababwiye ibyo nkiri kumwe namwe? Kandi none muzi yuko ikimubuza ari ukugira ngo azahishurwe mu gihe cye, kuko amayoberane y'ubugome n'ubu yatangiye gukora, ariko ntazahishurwa keretse uyabuza ubu akuweho. Nibwo wa mugome azahishurwa, uw'umwami Yesu azicisha umwuka uva mu kanwa ke akamutsembesha kuboneka kukuza kwe. Kuza ko mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka, kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe. Hano mu rwa 2 Tesalonika igice cya 2 umurongo wa 3 kugeza 12 hatubwira imiterere ya Antikristo uvugwa na Bibiliya. Ikintu cya mbere kimuranga nuko yazanye kwimura Imana. Icya kabiri ni umwana wo kurimbuka. Icya gatatu yishira hejuru y'Imana kandi yerekana nk'Imana. Icya kane yagombaga guhishurwa igihe kigeze. Icya gatanu imigambi ye yagereranijwe n'amayoberane y'ubugome. Icya gatandatu azakurwaho Yesu agarutse. Icya karindwi kuza kwe ni gahunda yateguwe na Satani.
ndagira ngo mbabwire ko biratangaje kandi mumbabarire bivuge ko uyu antikristo uvugwa nanone ni ubupapa. Ubupapa nibwo bwazanye kwimura Imana nk'uko twabibonye ku gahembe gato kagombaga kuvuga ibyo kugomera isumba byose. Bityo rero kazanye ukwimura Imana, gasimbuza amategeko y'Imana, karayahindura, kazana gusenga ibishushanyo, kazana gusenga abatagatifu, kazana Mariya umusimbolo wa Kristo, kazana ibintu byinshi n'inyigisho z'ibinyoma zose zijyanwa no kwimura Imana. Icya kabiri umwana wo kurimbuka tuzi uvugwa na Bibiliya ni babiri. Uwa mbere ni Satani, uwa kabiri ni Yuda yabanye na Kristo, agira amahirwe atangaje yo kubana na Kristo, abona ibyiza bya Kristo, agira amahirwe akomeye yo kunywa ku mazi y'ubugingo no kurya ku mutsima w'ubugingo. Ariko Yuda ntabwo yiyemeje kuyomatanya na Kristo ngo babane babe nk'inshuti, ahubwo Yuda yagambaniye Yesu, amugurisha ibiceri 30, amafaranga yaguraga umucakara cyangwa se umuntu w'inkoreraga hato, umuntu w'insuzugurwa. Kuba rero Yesu yarabanye na Yuda akaza akamugambanira, niyo mpamvu yise umwana wo kurimbuka. Ese ni gute ubupapa bwaba bugereranwa na Yuda? Nuko ubupapa nabwo bubesha abantu ko bukunda Imana kandi ko bwubaha Yesu Kristo, ariko ku rundi ruhande niwe mwanzi ukomeye wa Yesu Kristo, niyo mpamvu ari umwana wo kurimbuka. Icya gatatu, yishira hejuru y'Imana kandi yiyerekana nk'Imana. Ibi ni ibintu twabonye ahantu henshi, uburyo ubupapa bwishira hejuru bukabasha guhindura amategeko y'Imana, bukabasha kwinganisha n'Imana, bukavuga ko bubarira ibyaha ndetse bukavuga ko ari Imana ku isi. Icya kane, bwagombaga kwishurwa igihe kigeze. Pawulo yagaragarije abantu mu gihe cye ko icyo gihe barimo atari cyo gihe cyo kwishurwa k'ubupapa, kuko hari mu ijana rya mbere ry'ubukristo ntabwo ubupapa bwe bwakabonetse. Ubupapa bwabonetse hafi imyaka 400 irenga, ibibazwe ihereye ku gihe Pawulo yabereyeho. Bityo rero ubupapa bwagombaga kugaragara hanyuma y'icyo gihe cyago kigeze, aricyo mwaka wa 538. Cya gatanu, imigambi ye yagereranijwe n'amayoberane y'ubugome. Imigambi ubupapa bwazanye yari ikomeye cyane ku buryo yagereranyije n'amayoberane y'ubugome. Amayoberane y'ubugome, ijambo amayoberane cyangwa se mystery ni ijambo ubupapa nabwo bwabwo bukunda gukoresha iyo ushatse kubisobanuza ku bintu bukora, bihita bukubwira ko ibyo ari iyobera ritagatifu. Ni amayoberane rero y'ubugome, ni inyigisho zihishwa abantu bakaba babigenderamo batazi icyo bisobanuye, kandi bagerageza kubisobanuza bakababwira ko ari amayoberane. Nyamara ayo mayoberane ahisha ubugome, kubera ko uretse kuba azatuma abantu babaho ubuzima bubabaje hano mu isi, azatuma abazakomeza kwiringira ibyo binyoma bahura n'ubugingo buhoraho. Kandi ubupapa bukomeje kuyobya isi yose, buyiyobereza mu muryarya bwayo n'ubucakura bukomeye, ku buryo rwose iyi ngingo ya gatanu ihura neza n'ubupapa. Nanone iya gatandatu aravuga ngo azakurwaho Yesu agarutse, nk'uko nakomeje kugenda mbivuga uhereye muri Daniyeli 2:7 ukaza ku gahembe gato. Byose bigaragaza ko ubwami bwa nyuma buzabaho bwa Roma buzaba butegekwa n'ubupapa, kandi ko buzakurwaho na Yesu Kristo. Niwe wenyine ufite ubushobozi bwo guhagarika ukwishongora no kwishyira hejuru k'ubupapa. Icya karindwi, kuza kwe ni gahunda yateguwe na Satani. Aya magambo aruzuzanya nayo twabonye ku nyamaswa y'Ubudehe 13, kuko bavuze ngo icyo kiyoka cyarahagurutse kibutware bwacyo no gukomera. Nuko rero ubupapa kujyaho kwabwo ni gahunda yari yateguwe neza na Satani, kugira ngo Satani abone uko yihesha ikuzo binyuze mu mitegekere y'ubupapa. Ibyo rero nabyo birahamya rwose ubupapa nta kwibeshya kurimo. Abagorozi rero ba kera, abantu bibutse ko bose basohotse bava mu itorero Gatolika, bahamije ko ubupapa ari antikristo. Reka rero biteye kwitwa amagambo yanjye, ahubwo twumva icyo abagorozi bavuga babayeho mu gihe cya kera, ubugorozi bw'ingaruka isi. Umugorozi wa mbere tujye kureba yitwa Martin Luther yavuze aya magambo ubwo iteka ryaciwe na papa ryageraga kuri Luther. Yaravuze ati, iryo tegeko ndarihinyuye kandi nzanarirwanya, kuko ritubahiriza Imana ndetse ni ibinyoma. Kristo ubwe niwe ucirwaho iteka
muri iryo tegeko. Nishimiye kugerwaho n'ibyo bibi, nzira umurimo urusha indi yose kuba mwiza. Ndumva mfite umudendezo ukomeye mu mutima wanjye, kuko noneho nzi ko papa ari antikristo, kandi ko intebe ye y'ubwami ari intebe ya Satani ubwe. Igitabo Intambara Ikomeye, paji 104. Iki gihe Luteri bamufungiye mu mbago kubera inyigisho yari kugaragaza zarwanyaga indulgensiya, ndetse avuga ko abantu bakizwa n'ubuntu kubwo kwizera. Luteri bamufungiye mu mbago, baramukanyaga, baramubabaza cyane. Nuko Luteri ubwo yarababajwe n'ingoyi, abasaba abasirikare kumubohora akanya gato. Bamaze kumubohora, nuko Luteri yagaragaza ko acitse intege, ahubwo ahita ababwira ngo menye neza ko papa ari antikristo. Aho kugira ngo yivuguruze, ahubwo arashikama, ndetse agaragaza ko itegeko rye ryatanzwe, ubupapa bwe bwatanzwe bw'uko Luteri agomba kwivuguruza, agaragaza ko atiteguye kwivuguruza. Nuko arashikama nk'umugaragu w'Imana ukiranga, ariko yaje kugaragaza ko ubupapa ari antikristo kubera ibyo yari yiboneye. Ni ibintu byakomeye Luteri kwemeza ko ubupapa ari antikristo, ariko niko ko byagombaga kugenda, kuko Luteri ubwe nawe yari umupadiri. Undi mugabo w'umugorozi nshaka kugira ngo twumve ibye ni uwitwa Nicolas von Amsdorff, wabaye mu 1883 kugeza 1535. Yavuze aya magambo: antikristo azigaragaza kandi akurweho mbere y'umunsi w'Uwiteka, ku buryo buri muntu wese azasobanukirwa kandi akemera ko papa ari we antikristo w'ukuri, ko atari umusimbura wa Kristo. Bityo abatekereza ko papa n'ababishop be ari abashumba ba Kristo, n'ababishopu bari mu ikosa rikomeye. Ni kimwe n'abizera ko Turukiya ari antikristo, bitewe n'uko Abaturuki bategekeye hanze y'itorero kandi ntibicaye ahera. Ikindi, ntibifuje gutwara izina rya Kristo, ahubwo ni abanzi beruye ba Kristo n'itorero rye. Ibi ntibigoranye kubigaragaza, kuko bo barenganyije abakristo ku mugaragaro, bitandukanye n'uko byakozwe n'abapapa mu buryo bw'ibanga kandi bitwikiriye umwambaro wo gukiranuka. Ibihamya birahari. Yohana Wesley, umumetodiste, mu 1773 kugeza 1791 niho yabayeho, yavuze amagambo. Yohana Wesley ubwo yavugaga ubupapa yaranditse ati: ni mu buryo bwumvikana umunyabugome kandi agenda arushaho kongera ubwo uburyo bwo kugoma. Izina yahawe riramubereye umwana wo kurimbuka, kuko yishe abantu benshi, baba abamurwanyije n'abamukurikiye. Niwe wishyira hejuru y'icyitwa Imana cyose kandi gisengwa. Yivuga ko ari imbaraga nyinshi, yivuga ko afite imbaraga nyinshi n'icyubahiro cyinshi, maze akishyiraho uburenganzira bugenewe Imana yonyine. Thomas Cranmer yabayeho mu 1789 kugeza 1556, n'umwangirikani. Avuga amagambo: ndabona ko Roma ari intebe ya antikristo, kandi papa ubwe akaba ari antikristo. Ibi nabigaragarisha andi masomo menshi y'ibyanditswe byera, abanditsi ba kera n'impamvu zumvikana. Aha yavugaga ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe. Roger Williams yabayeho mu 1603 ageze mu 1643, ni umupasiteri wa mbere w'ababatista. Yaravuze ngo Pasiteri Williams yise papa uwigira umusimbura wa Yesu ku isi, wicara mu rusengero rw'Imana ngo yishyire hejuru, atari hejuru y'Imana honyine, ahubwo no hejuru y'imitima n'intekerezo by'ibiriho byose. Yego, hejuru ya mwuka wa Kristo, hejuru ya mwuka wera, yego no hejuru y'Imana ubwayo. Avuguruza Imana yo mu ijuru, yibwira guhindura ibihe n'amategeko, ariko ni umwana wo kurimbuka. Yohana Calvin yabayeho mu 1509 kugeza 1564, ni umupresbyterienne. Yaravuze ngo benshi badutekereza ko dukabya kandi dushaka amakosa ku bandi iyo twise papa w'i Roma antikristo, ariko abafite ibitekerezo ntibazi ko baba bashyira iki kirego kuri Pawulo ubwe, uwo tuvuga ibye n'amagambo ye akaba ariyo dusubiramo. Muri make, ndashaka kugaragaza ko nta bundi busobanuro twaha amagambo ya Pawulo ari mu rwa 2 Tesalonike 2
atari ubwo kuyavuga ku bupapa. Yohana Nogise yaba mu 1505 ageze 1772. Yohana Nogise yifuzaga kurwanya ubunyagitugu papa yari afite uhereye mu gihe cya kera ku matorero yariho. Nka Luteri nawe yageze ku mwanzuro ko ubupapa ari antikristo n'umwana wo kurimbuka uwo Pawulo yavuze. Abagorozi bitwa The Westminster Confession of Faith babaho mu 1647 nabo bafite icyo batubwira, bavuga ngo nta wundi w'itorero utari umukiza Yesu Kristo. Papa w'i Roma ntashobora kuba uwo mutwe, ahubwo we niwe wa antikristo, umunyabugome kandi umwana wo kurimbuka, yishira hejuru mu itorero, arwanya Kristo n'icyitwa Imana cyose. Charles Spurgeon nawe aragira icyo atwongereraho. Ni inshingano ikomeye ya buri mukristo kugendera kure antikristo, kandi kucyo kwibaza uwo antikristo ari we, nta muntu muzima wazamura icyo kibazo aramutse atari ubupapa bwo mu itorero ry'i Roma. Nta wundi mu isi wavuza induru asakuza ku bwa antikristo. Iri torero ntabwo tugomba kuryiringira, kandi ntabwo tugomba kurireka ngo ryidegembye nanone, kuko ari ryo ubusobanuro bwose busohoraho ubupapa buhanganye n'ubutumwa bwiza bwa Yesu, kandi nibwo antikristo nsabwa kubwirinda. Rigomba kuba isengesho rya buri munsi ku mukristo wese usabira ko antikristo yarohwa mu mwuzure nk'urusyo ku bwa Kristo, kuko akomeretsa Kristo, kuko amwambura icyubahiro cye, kuko ashyira amasakaramento y'impongano ye, maze akazamura umukati mu cyimbo cyo kwerereza umukiza, n'utuzi tutagira agaciro mu mwanya wa Mwuka Wera, kandi agashyira umuntu buntu nkatwe nk'umusimbura wa Yesu ku isi. Nidusabira ibi, tuzaba dukunda abantu bagenzi bacu nubwo twanga amakosa yabo, tuzaba dukunda ubugingo bwabo nubwo twanga urunuka inyigisho zabo, kandi impumuro yo gusaba kwacu izarushaho kuba nziza kuko twerekeje amaso yacu kuri Kristo iyo dusenga. Ayo n'amagambo y'abagorozi ahishura uburyo ubupapa buteye muri iki gihe. Rero biragoranye kwizera ko ibyo bagorozi bavuze koko bivugwa ku itorero ry'i Roma, bitewe n'uko muri iki gihe isi yose iraririmba ubupapa, ndetse ku mupapa uri ubu ngubu witwa Papa Francis abantu bose baramuhimbaza, babona ari umuntu w'ikitabashwa udasanzwe. Abaperezida bose baramugenderera, bamugisha inama, mbese ameze nk'agakiza kagenewe isi. Nyamara ku rundi ruhande ndagira ngo mbabwire ko ari we antikristo watangajwe na Bibiliya, kandi ni ukuri kwibeshya kose gushobora kubaho. Twashaka gutekereza ko ubupapa buhinduka, ntabwo ubupapa buhinduka, kuko mu Byahishuriwe 13 hatumenyesheje ko ubupapa busa n'ingwe, ni inyamaswa isa n'ingwe. None rero ingwe muri Bibiliya yagaragajwe ko idashobora guhindura uruhu rwayo, nk'uko bigaragara mu gitabo cya Yeremiya. Niba ingwe idashobora guhindura uruhu rwayo, n'ubupapa ntibuhinduka. Ikindi gihamya dufite ni icy'umuhanuzi kazi w'umunyamerika atubwira hano. Uyu ni umuhanuzi wo mu gihe cyacu. Abadivantiste bamwemera nk'uwatumwe n'Imana kugira ngo amenyeshe abantu ibigomba kuba muri iki gihe. Dore icyo amenyesha Abadivantiste, aravuga ngo uburyo bwo gukuraho ibirego itorero ry'i Roma riregwa ku gusenga ibigirwamana ntibwaboneka, kandi iri ni ryo yobokamana abaprotestanti bakomeje kurebana ibambe ryinshi, kandi hanyuma iyi dini izifatanya n'ubuprotestanti. Ubu bumwe ntabwo buzatuma haba guhinduka k'ubugatulika, kuko Roma idahinduka, bivuga ko ritibeshya, ahubwo ubuprotestanti nibwo buzahinduka, uko biboneka mu kinyamakuru Urwibutso n'Integuza cyangwa se Review and Herald cyo kuri cyambere z'ukwezi kwa gatandatu 1886. Icyo uyu muhanuzi kazi cyangwa intumwa y'Imana ashaka kuvuga ni uko arimo araduhishurira ko ntabwo ubupapa buzigera buhinduka. Kubera iki? Kuko bufitiye ihame rivuga ko ubupapa butibeshya,
bityo ntabwo bwahangara guhinduka keretse bwamanje kuvuguruza iryo hame. Nimubona bwavuguruje ihame ko ritibesha, rero ntimuzamenye ko ribasha guhinduka. Ariko se none niba bwaratangaje ko butibesha hanyuma tugatekereza ko bwahindutse, tuba tubikura he? Ntaho. Ahubwo icyo bari gukora ubu ngubu ni ukwiyoberanya no kwigaragaza uko batari. Ni ukuri ntabwo bigeze bahinduka. Tuzi ko bakoze ibi byinshi, barenganya abantu benshi. Hano ngiye kubasomera inkuru zitandukanye zigaragaza ko na nyuma y'igihe bakomerekaga uruguma rwica, bakomeje ibikorwa byabo bibi, kandi no muri iki gihe ibikorwa byabo bibi bigaragaza ko batigeze bahinduka. Izi nkuru ndagira ngo uzumve. Abapadiri barenga 600 bahohoteye abana bazwi muri Amerika uhereye mu mwaka w'1950. Abana bagera ku 500 bambuwe imiryango yabo, bajyanwa mu bigo bya Gatolika ku ngufu, maze bakorerwa ibyamfura mbi muri Australia kuva mu 1930 kugeza 1940. Abana barenga 4,000 bafashwe ku ngufu muri Australia kuva 1980. Ibihumbi byinshi by'abana barahohotewe mu bigo bishinzwe kwita ku bana bya Gatolika n'abaprotestanti mu Budage hagati y'umwaka w'1950 n'1970. Papa Yohani Paulo wa kabiri yirengagije ukuhohoterwa kw'abahungu bagera ku 2,000 muri Austria igihe kirekire, kandi ahishira n'ibindi birego byinshi by'ihohoterwa. Abagabo, abagore n'abana barenga 700 bararenganyijwe ndetse baricwa bikozwe n'idini Gatolika muri Croatia. Abana barenga 20,000 barahohotewe n'idini Gatolika kuva mu 1945 mu Buholandi. Abana barenga 100,000 barahohotewe kandi baricwa bikozwe na guverinoma ifatanyije n'ibigo bya Gatolika muri Canada guhera mu mwaka w'1930 kugeza 1980. Abapadiri barenga 1,700 bashinjwe ibyaha by'ihohotera muri Brazil. Idini Gatolika yohereje abapadiri bazwiho ingeso zo kuryamana n'abana b'abahungu bakiri bato mu matorero yo muri Amerika y'Epfo. Abana ibihumbi byinshi bahohotewe n'abapadiri muri Irlande hagati y'umwaka w'1930 n'1990. Abagore barenga 100,000 barahohotewe mu bigo bya Gatolika muri Irlande hagati y'umwaka w'1920 kugeza 1996. Abapadiri batari bake bahohoteye abana muri Philippines hagati y'umwaka w'1980 n'2000. Abantu barenga 800 barishwe mu Rwanda, inkunga n'ubufasha bitangwa n'itorero Gatolika mu 1994. Ibihumbi byinshi by'abana n'abakuze barahohotewe mu bigo bishinzwe kubitaho bya Gatolika muri Scotland mu gihe muri 1960 n'1970. Abana barenga 300 bibwa ababyeyi babo n'idini Gatolika muri Espagne hagati y'umwaka w'1930 n'umwaka w'1990. Abana ibihumbi byinshi bararenganijwe kandi barahohoterwa mu mashuri ya Gatolika mu Busuwisi. Izo nkuru ubwazo ziratugaragaza ko ubupapa butigeze buhinduka. Ibinyamakuru by'iyisi biremerewe n'inkuru nk'izi zigaragaza amabi y'itoro ry'i Roma, ariko igitangaje abantu ibyo babirengaho bagakomeza gutekereza ko ubupapa ari Imana ku isi, bagakomeza gutekereza ko ubupapa ari bwo bubasha kubakiza, bagakomeza gutekereza ko ubupapa bwahindutse, ariko rwose ntibwahindutse. Ubupapa burashinjwa kwifatanya n'abamafiya bacuruza urumogi. Ubupapa burashinjwa gucuruza abantu. Ibyo birego byose bigenda biza bivuga ubupapa, ariko abantu ntibaragahumuka ngo bamenye ko koko ubupapa ari Antikristo. Nuko rero mubimenye kandi mubyitegereze, mumenye yuko ubupapa butahindutse, kandi nuko uburyo bwo gukora butaraboneka. Ubupapa buzongera bubabaze isi. Ubupapa rero nabwo ubwabwo bwiyemerera ko mu gihe cya kera bwakoze akarengane. Hano tuhafite inkuru ya Christianity Today itubwira ko Papa Francis mu Butaliyani yasabye imbabazi aba Wardens ndetse n'abapantekoti
kubw'akarengane bakorewe n'itorero ahagarariye. Kandi avuga ko igihe gishyashya cyabonetse cyo kubwiriza ubutumwa mu buryo bushyashya ndetse no kugira ugukira inguma z'ibyabaye kera. Ikindi ni uko nanone Christianity Today itugaragariza inkuru ivuga ngo from Antichrist to brother in Christ, how Protestant pastors view the Pope. Kuva ku antikristo abo umuvandimwe muri Kristo ni kunga abaprotestanti babona papa. Ahangaha biragaragaza kwibesha gukomeye. Abaprotestanti bakomeje kwibwira ko papa bwahindutse, nyama ntabwo bwahindutse. Indi nkuru hano nuko nitugaragariza uburyo n'isi yose yamaze kumenyerezwa ko papa ari Imana. Muzi yuko n'abayobozi bakomeye baba b'ibihugu iyo bamusuye bamwita nyir'ubutungane. Inkuru rero ya Zenith iravuga ubwo Bush yabazwaga i Washington mu mwaka wa 2008, yarabajije ngo mbese witegereje mu maso ya Papa Benedicto wa 16 ubona iki? Yahise asubiza umunyamakuru Oroyo yihuse, aramusubiza ngo iyo nitegereje mu maso ya Papa Benedicto yihuse cyane, yahise avuga ngo mbona Imana. Iyi sirore yose imaze gusinda inzoga arizo ruwa ry'ubusambanyi bw'Itorero Gatolika. Muri Werurwe 2017, Perezida uriho mu Rwanda Paul Kagame n'umugore we basuye Papa Francis wa mbere i Vatican. Kandi icyo u Rwanda rwari rwasabye cyagezweho. Mu kwezi kwa 11 ku 2016, u Rwanda rwari rwasabye Itorero Gatolika gusaba imbabazi ku ruhare ryagize muri jenoside yabereye mu Rwanda. Papa rero yasabye imbabazi, ariko ibigaragara si imbabazi basabye koko, ahubwo birasa nk'aho hari uburyarya bukomeye uyu munyapolitike w'umujesuite ashaka gukoresha kugira ngo yireherezeho abantu benshi. Kuko hari inkuru yasohotse muri 2016 ihakana ibibazo by'intambara abantu bayivugaho, kandi ibi bibazo byatwaye abantu benshi. Papa Francis yakoze ikintu cy'ubuhanga cyane, aho yashatse kugaragaza ko abakristo bose ku isi hirya no hino bari kugenda barenganywa. Nuko rero agasaba abantu bose kwemera ubupapa nk'aho aricyo cyizere cyonyine isi isigaranye. Aho yagaragaje abaprotestanti, abakatolika n'aborthodoxe nk'aho bose bari guhura n'akarengane. Nubwo hari abakristo bararenganwa ku isi hirya no hino, ese mutekereza ko ari nde ubiri inyuma? Papa Francis ashobora kuba bifite morale rukomeye, ndetse niko biri. Ni ukuri igihe kirageze cyo kugira ngo abantu basobanukirwe ibi kandi biyarure hakiri kare. Ijambo ry'Imana rivuga kuri uyu mugore ari nawe Babuloni, byavuze ko abantu b'Imana igihe cyose bamenyeye ko bari mu kaga bagomba gusohoka muri Babuloni. Ijambo ry'Imana yavuga ngo bwoko bwanjye nimusohokemo. Uwo murwa Babuloni, bwoko bwanjye nimusohokemo, mujye kwifatanya n'abazarenganirizwa ukuri, bubahiriza amategeko y'Imana ndetse bafite guhamya kwa Yesu. Murakoze.